Hello, my people, ni ya channel yanyu Wande Tutorials. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo wakora melody cyangwa se n'uburyo wakwadinga FL keys. Yajya kuri add ukaza kuri FL keys, ubu ni uburyo bwa mbere wakoresha. Hari ubundi buryo bwa kabiri kuri channel rack, ugakanda kuri sound yayo, ugakanda right click ukajya kuri replace, wakwadinga FL keys. Aya niyo plus iri hasi ni add button, niyo tugiye gukoresha twadingeho FL keys. Murabona ko piano yisize ni piano, nkuko muri kubyumva izo ni melodi zitandukanye. None ko karanzimije na gatuma duko tubasha kuba twakoresha keyboard nka piano, murabona curanze ntacyo turi kumva, ariko nongeye ngakatsa nacuranga, murabona bizatse nyine tu. Iyo kazimije ntango wamenya ngo se kuri piano yawe, mbese iri gukora se piano yawe, ushobora gukoresha wenda nka keyboard yawe, ushobora gukora melody ukoresheje keyboards, biba ngombwa ko ugacana. Noneho izo ni midi file ni afro midi packs, niyo na downloadinze yamo ama midi file atandukanye, ni free. Ndacuzengamo midi turi bukoreshe. Midi turi bukoreshe ni iyo ngiyo nk'uko muri kubyumva. Ya tuzi nselekitinze idufasha kumva inota nyine. Nagabanya volume nshyire kuri 70. Channel rack yanjye ni 5. Mwani kwa FL keys nyahaye 5. Tuje no muri piano roll ya na manota nyine, na manota yabara creatinze ngiye nka downloadinga midi file, nkaba nayakoresha cyangwa editing ukaba wakongeramo n'andi bintu dushaka. Ndaza nundi kuri mixer nandengamo effect ya mbere, ndakoresha Fruity EQ2 kuri preset, manuka inze ahanditse vocal, bumva no ko sound inze neza nyine tu, na piano yacu iri kuvuga neza, nandinze vocal ni preset nziza, ni effect nziza, zinadenga ni effect ya kabiri. Ya bita reverb tu njya kuri preset ndetse ntacyo ndi buhindureho, kamereke uburyo nawe wakoresha utakoresheje preset. Ndongeza base manuel decay, numva uzamuye wet irirangira nyine nkiri muri sale, uragabanya ukageza kuri 50%, urebe yara kuri hint panel manuel er, wongere size yawe kugira soundi surrounding nyine. Mwamba nishyizemo decay delay nivuga nabi, ukintu ukora ushyiraho base ugakora ER tukageza kuri 50, speed nta kintu uhindura, decay ukayikuraho, izo haircut nta kintu kindi uhinduraho, ukaba wakongera indi sound ya delay cyangwa se kaduhe kuri gross beat, infect ya gross beat. Turaza kuri preset yo kuri momentary, tuza kuri 2 beat, umva ko iduhaye injyana itandukanye ni infect.
izo ni infect zitandukanye zinjye kuri MT nyikuremo ushaka kuyikuramo ujya kuri MT. Wagabanya volume yayo infect bitewe na vibe ushaka, volume yayo nyigaruriho. Infect nawe ndi buyikoreshe nyine bwo kubereka uburyo wakoresha infect zitandukanye. Ghost pattern ndi bukoresha ngiye kubereka ubundi buryo bwa delay, kwisubiramo kw'ikintu ikimwe nka loop, gusa delay ni ukwirangira nyine imyenda yose urimo yirangira. Njye kuri ping pong, volume yanjye nshyire kuri 50, input urebera kuri hand panel, nze no kuri feedback yayo nshyire kuri 50. Dry ni volume nyine uyimazemo umva ko nta kintu uba uri kumva, noneho ugabanyiza volume bitewe na soundtrack. Iyo ni feedback ukwirangira muri kumvamo kwa delay, iyo ugabanyije na delay igenda igabanyuka. Sinadinga indi free delay gatatu. Nshyireho imirongo n'ibice bitatu, nze kuri ping pong hari feedback zitandukanye, hari HP, hari BP, hari LP. Wambaye headphones cyangwa se headsets uhita wumva different ya feedback. Kimwe nka timing na ya time twakoresha kuri ya delay ya mbere kandi dukoresha level. Murumva nkanze pause kwirangira kwayo kuri monye bibiri too much, uragabanya ugashyira ku rugero ukoresha 50%. Ushyira 50 n'ibice n'igice kimwe, umva za delay zose hamwe n'uburyo iduhaye vibe nziza. Mwezi yacu itangiye kuryoha, urumva ko iduhaye melodi nziza. Izo ni infects bazita plugins. Aha ni muri filter, dynamic, distortion, delay, reverb, controller, harimo bitandukanye, harimo za patcha, music, UTD n'ama plugin yanjye nagiye nyongeramo. Nabwira ko iyi tutorial yari iya mbere kwereka uburyo wakora melody ya Afrobeat.
ukoresheje Midify, mu gihe utabuzi kuba wakuretinga melodi ya muri piano roll ugakoresha Midify. Nyikoresha name nkuko mubibonye ari hejuru, nyite melodi, nemeze ok, kuri add. Ubona ko yahise ajya muri song mode, ntabwo ikiri muri pattern. Muri control b nadinga indi. Bibutsa ko tutori iri bukurikire yo kwereka noneho uburyo turi bukore full. Full beat, full afro beat na drums. Iyi ni ya melodi ikurikiyeho ni ya drums. Ntucikwe na tutorial ikurikira iyi ngiyi. Nikwereka noneho uburyo wakuratinga drums zawe. Tutorial ya mbere nabiretse nabiretse uburyo wakoresha ama loop kwisubiramo na za shaker loop. Ariko iyi tutorial ngiye kubereka niyo kwereka n'uburyo wakwikwitingira ibyawe bi original. Nkuko mubibona aho ndi guhindura icons, kandi right click, I change icon, ukajya ku change icon, ugahitamo icon runaka ko ari drums, ugashaka drum bitewe na sound uri bukoreshe. Selecting your drum yo hejuru, ukohereza kare, ukanda right click ukaza kuri change color, ugahindura color.